Umva rero Gasupari. Pe yabaye. Oya, wamwihorere. Oya. Harimo uruhinja. Sigaho, sigaho. Umva, reka mwana, reba, uri umugabo pe. Ongera. Uri umugabo. Rimwe. Ukaba umugabo. Kabiri. Ukaba umugabo. Gatatu. Ariko mbakubwire, uri imbwa pe. Imbwa niwe wakabura idini. Jewe mbakubwire, umuntu ntazavuge bizima kuma urakare. Umuntu asa umugabo akaba n'imbwa gute? Umva mpamvu uri imbwa rero. Imbwa hu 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 hu. Umva mpamvu uri imbwa rero, kuko ugurisha inka zawe ufashishe umuryango, abana bajye ku ishuri, ugiye kuyafata ujyanye hariya kura umugore uriya twiruka. Ariko kibasumba buri wamubona sha. Ariko kibasumba kangwa. Ikizuba. Ariko kibasumba arusha umugore wawe ubwiza sha. Araba ayayayaya. Aya, tuvuge, aya, tuvuge. Noneho buriya ugeze ku ngingo. Aho niwabereye igipapuro n'urupfu, yego tutse, ariko yego wenda. Ntabwo ejo bundi wowe wamuhaye 50,000 akakunanira akayarya Ntuze njyana umuryango ufite ngiye cyangwa ari umwana ndiza, ariko Ahambirwe, tujyane nguherekeze ujye utahe icyo utaha. Ariko reka nkubaze, buriya aya tugende da, ariko ntabwo Iki? Iki? Umva nkubwire, turi inshuti magana. Hanyuma? Amaso yawe. Wabaye inshuti magana. Amaso ni ayanjye, yari ku kintu kimwe. Amaso yawe ni ayanjye. Ibyawe ni ku kintu kimwe. Igiki? Njye nijye wayabonye imbere. Ngenda nari impumyi. We wayabonye. None none amaso yarafunze. Maze nkubwire, aya mafaranga na nanjye afite gahunda. Kabwa, izina ry'Imana n'umuntu bari pe. Umva, uyabona nanjye nayabonye, nuko ntanze kuyatora, ariko icyiza kirimo. Umva nkubwire, nanjye reka maze nkubwire, andekura, ndekuza ku mafaranga njyewe. Ariko uzi umuntu uhindutse. Ku mafaranga, aya mafaranga ntoya ha, urumva uziko naraye mbirose ko ndi gutora amafaranga, we wabirose, we wabirose. None njye narumva marayika Gaburiyeli yamanutse avuga ati ngo ngaya. Sawa, noneho ntitwari kumwe njye nawe, sinoye. Umva kabwa, ntidupfe ubusa. Ntidupfe ubusa. Ubu se turapfa ubusa kandi njye amafaranga ari ayanjye. Ayawe. Ni ayanjye nyine. Nyereka izina ryanditseho, nyereka izina ryawe ryanditse ku mafaranga. Ndekura, nafata amabyi, nafata amabyi. Okay, sawa. Nafata amabyi, ngaho ndekura. N'umutungo wanjye, ariko nta kibazo. Nyereka izina ryawe noneho ryanditse ku mafaranga. Kakubwire. Iki turagabana. Reka nkubwire. Turagabana pata karata. Mu mufuka mfitemo icyatanu. Kiki? Ngiye kuguha sengi. Ama yehe, icyatanu utabitanu, ariko uzi ko uburyo wibona ye n'urusoni. Ariko kamaze kubaza, aya mafaranga urashakaho? Ntureba sha, ntureba, sawa sha. Umva, umva, ntureba kabwa, njye nawe umva dutandukane, njye nawe dutandukane sha. Ariko buretse nkwereke kabwa, izina ry'Imana nkore nkore hari kabwa. Umva nkubwire, kambana nicaye kagomba nkubwire n'inshuti magara, n'inshuti yanjye, tuzanira akabisi n'agahiye. Cyane. Sibyo? Cyane. Uri inshuti, uri umunywanyi wanjye, dusangira urwagwa. Twasangiye wa mugore twamuguze. Ndakuyamye kaguru birindwi wa kigo. None byagenze bite? Ziba kaba, nkakubwira kuko dutura amafaranga angana kuriya njye nawe umwana ngura amafaranga. None se kandi watoye, ni wowe watoye. None se amaso yanjye nawe ntabwo yahuriyeho? Byahurira, ariko intoki ntizahuriraho. Ese niyo mpamvu nkubise shito rero? None se urashaka ngo bigende bite? Kaba, mba nkubwire, simvuze amagambo menshi. Umva, uri inshuti yanjye, amafaranga turagabana. Okay, urashaka ko tuyagabana? Ica. Tugacamo kabiri, ufate igice kimwe, ufate ikindi. Iki uyakiki, ariko uzi ko ikigoyi. Ikigo ni wowe gapfu. Murafata amafaranga y'igihugu muyacamo kabiri kandi ubitekereza. Wowe udatekereza se, kuki ushaka ko tuyagabana? Tugavuga ngo tuyagabane, oya, ngo uyacamo, turavuga tugabane. Umva nkubwire, njya umva nkubwire, bitewe na shito nkubise hari n'umujinya, kumva ariko mbona nje kugira ngo mbajye ngo hoteli bane ngo nakumigiye wakigoryi. Tunigane, tunigane, urabizi, urabizi, tunigane. Icyo ushaka. Barazi ubwiza, tunigane. Oya, narigize ngo oya, nta kibazo, none yanjye cyangwa nkubwire Wumva nyatwara. Ndaguha 15. Kandi nkeneye 40 njyewe. Landlord amereye nabi, amafaranga y'inzu nari nayo njye nkeneye 40. Ugire ku murongo amafaranga. Basi reka nkwereke, urumva, reka nkwereke, nituyavunjisha ndaguha nk'8,000. Umunani se umugore ari yamuzi? Umugore wawe tuba turi kumwe se abwirirwe. Reka nkwereke, njye nkeneye 40,000, basi njye ndasigarana 30, akunda guha 10. Iki? Utemeye 10 rero, Ndagomba kubwira. ntabwo twavunjisha. Urampa 20. Ngo? Uraba 20 cyane. Arararara, ariko waribonye we. Ntabwo icyo wikunda, ariko ntabwo icyo wikunda wowe. Niba udafata 10, Ntayo mfata. ntabwo uvunjisha. Ntayo mfata, izina ry'Imana mu ijuru kagomba kubwira. Okay, nta kibazo, mbakubwira tube nk'abantu b'abagabo, twumvikane ntitubabane, sibyo? Cyakora tujye tugize mu gaciro. Ndabyumva nyine. Nkubita 10. 9, ntacyo. 9,000. 9. Nyine tujye tuyavunjishe, ariko noneho we mu 9 uretse unguramo n'akantu. 9 gushyiraho 5. 9 gushyiraho 5, ubwo ni 4,000. None reka nkwereke, urumva, njye nayo nkeneye amafaranga. Reka iyi noti ntitujya kuri 5,000, ariko ubundi reka mbanze nkubwire. 5,000 biraza kuvamo 40,000, bivemo n'9,000 ushaka. Ugiye kuyavunjisha nyine, ugiye kuyagabanamo, ugiye kuyafata. Niba none niba tuvunja aravamo yose. Turavunjisha amafaranga, turavunja 5, tuvunjije 1,000, tuvunje 500, tuvunje 200. Genda.